mu mpera igiye y'iyi video kubagezaho hari bimwe mu amabanga bibazo y'igihugu abaturage utagomba bari kubariza gucikwa. imbere ya Icyo perezida usabwa ni bigiye ukuyirebera bitandukanye, yarangiza ibibazo bari kubaza cyane, bari kwibaza cyane n'uburyo ajya ari kugenda basubiza ibi bibazo. Ikaze ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru pero ngiye kubagezaho amakuru arambuye. Amakuru arambuye ngiye kubagezaho rero ibibazo abaturage bagiye babaza Perezida Paul Kagame. Ni ibibazo cyane cyane tugaruke ku rubyiruko, bagiye babaza ibibazo abafite udushinga tukizamuka cyangwa se imishinga irimo kuzamuka. Icyo basabaga perezida bamubazaga ko nta ngwate bafite nk'urubyiruko, nubwo bafite imishinga batangiye kandi ko ari ikibazo ko nta kuntu babona ingwate, bakagaragaza risike bafite, ibibazo bafite, bakavuga n'uburyo bakemura ibibazo n'ababaha akazi, gutyo n'abaturage bakagenda babaza nanone ibibazo bijyanye n'ibikorwa remezo, cyane cyane ahabura amashanyarazi, amazi, ibitaro n'ibyo bagomba kuzana, n'ibibazo muri rusange, ruswa, no kugira ngo baze gukorerwa serivisi neza. Ikindi cyane kibabaje ntigeze mbabwira ni uko muri iyi minsi turimo leta ifite crise cyane cyane nk'abakozi ba leta bari kumara ukwezi kwa mbere kwa kabiri kandi batarigeze bamanuza, batarahembwa ukwezi, barimo amadeni menshi cyane bari gusezera mu mirimo ya leta bakajya mu makampani yikorera. Ibi ni ibibazo biteye inkeke cyane, ni ibibazo biteye inkeke. Ibi ni ibibazo bagiye babaza Perezida Paul Kagame akabura uburyo yabasubiza, akaza kubabwira ko minisiteri ishinzwe abakozi ba leta ibikurikirana, nabo akababaza ibindi bibazo. Ndetse kuki mudakemura ibibazo? Kubera iki iyo babaza muri politike, iyo babaza ibibazo bagenda babyegeka ku bandi, bakagenda babigira ibintu by'uruhererekane. Wabaza ikibazo bakagiha undi, ati ese wowe kuki nagushinze kino kutagikoze? Ati mbura kino ni iki, kuki uriya atakigukoreye, kuki mutahuje ngo mubirangize? Kubera iki se habaho gusunikana kw'ibibazo? Wabaza ikibazo ukagiha undi, ati uriya niwe nagihaye, wabaza undi ati uriya niwe nagihaye. Izi ni risike zikomeye cyane mu minsi y'imbere iraza, kubera ko abantu benshi bari kwiga ibintu bijyanye na TVET. Nanone kuba bari kubyiga ni kimwe, kuba nta gishoro bafite n'ubumenyi bubajyana hanze nazo ni intambara. Mu myaka igiye kuza gukora akazi ka leta, abantu bose bagiye kuzagahagarika kubera ko nta nyungu bazaba babonamo, na pansiyo ziragabanyuka, ziri kugenda zigabanyuka. Niba wafataga 100,000 barabagomba kuguha 50%, ugasanga bari gutanga 25% by'umushahara, bagombaga kuguha 50% cyangwa se 15% by'umushahara wawe. Ibi ni ibibazo biri kugenda bigaragara byagiye bibazwa, ariko hakazaho gukerensa, kwirengagiza ibi bibazo nk'ibi ngibi. Mbabwira ngo niba mugeze hano bwa mbere, mukore subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo. Hano tubagezaho ibitekerezo by'inyamibwa tugasesengura, kandi mwandike muri comment muvuge namwe se mubibona mute, ese mbagezaho amakuru gute, ese ni ibihe bintu nkwiye gukosora, ni ibihe bintu munshimire, mungaye ibyo nkora nabi, kugira ngo nkomeje kugenda nshimira abantu mwese mwagiye mukora subscribe, like na comment. Ni iby'ingenzi kuza muri uyu muryango wacu mugari, ugomba